sawa turatanga kwibwira abantu buri umwe n'umwe aribwira ivuga izina ryiwe avuge umurimo akora avuge mbese yivuge muri make muri wa kinyamurenge uhuzwe twivuga turahera ibumoso mwatangira mutwibwira mwibwira ababakurikiye kugira ngo baze kumenya uwo ari we baganira murakoze warakoze umunyamakuru wacu ndagushimiye kuri ikiganiro cyiza wateguje kuri uyu munsi ku mazina nitwa Abraham Musengo abandi revera aba dukorana na mwene data hano aba nungirije mu itorero rya Nayota aba ngushimiye ku biganiro cyiza baduhaye murakoze yego murakoze reka dusubire iburyo bwacu kugira ngo ubashe kutwibwira wibwira abagukurikiye bamenye uri bamenye n'umurimo ukora bamenye akazi akariko ukora mu murimo w'Imana murakoze ijambo ni ryanyu ya ku mazina nitwa Samweri wa mbere niryo zina rikunze kusana hurizwi ariko izina ry'umuhiri wacu nitwa Kadegembe ari izina rya sogokuru ya kabando umushumba hano mu muhana wa Columbus muri state ya Ohio sawa murakoze uko abakuru babakurikiye bashaka ko babamenye cyangwa se bo bamenya nuzabare babakurikira mu minsi zaza azaba ari kubamenya amenye uwo ari we n'umuntu akaza akora n'umurimo akora rero nagira ngo tuganire kuri deba ivuga ngo agakiza niki ese umuntu yakizwa gute ese umuntu yakwakira agakiza gute siri tungo mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge murabizi ubu bwacu bw'abanyamurenge twatangiye abantu benshi bagiye bakora kubera agakiza bakagenda bakora basanga basi barakijijwe banyina ari abakirisitu noneho aho niho ushaka guhera agakiza kakira k'abanyamurenge kubwoko bwacu kera byari bimeze gute ese agakiza bakakira kabageragaho gute kugira ngo umuntu akomeze agakiza akomeze gucanira agakiza mu mutima wiwe babigenzaga gute bahoraga bameze bate naho niho twashaka kugira ngo mudusobanurire mutubwire bukeya kubwo agakiza kubwoko bwacu bw'abanyamurenge twahera iburyo bwacu kwa Pastor Samweri ukatubwira uko agakiza kaje mu bwoko bwacu n'ukuntu agakiza ubwoko bwacu bwakakiriye n'ukuntu agakiza gahora gacanirwa mu mutima kugira ngo gahoreho kareke kuzima ijambo ni ryanyu murakoze ya noneho urakoze ubundi agakiza ni kamwe agakiza ubundi ntikaza agahinduka kuva Kristo yavuka kagera hano ku isi agapfa agasakazuka agasubira mu ijuru agakiza ni kamwe tikaza agahinduka ubundi agakiza ni Kristo Kristo ni ubundi niwe gakiza naho hariho tofauti cyangwa se hariho itandukaniro ry'agakiza ko muri ibi bihe tugezemo by'imperuka bya nyuma n'agakiza ko hambere twe tumenye ubwenge iwacu mu misozi ruguru biratandukanye uburyo abantu bakizwaga iwacu n'uburyo abantu bakizwa bo muri ibi bihe turimo bo muri za Amerika n'ibindi bihugu biratandukanye iwacu umuntu yarakizwaga ukabibona kakagaragara uko akabona ukabona umuntu uburyo aca bugufi ukabona uburyo umuntu yubaha Imana ukabona uburyo umuntu yizera Imana ukabona uburyo umuntu asenga Imana umurebye gusa ukabona agakiza muri we naho abakino gihe umuntu arakubwira ko yakijijwe ariko wareba imirimo ye cyangwa se imbuto yera ukabona bidasa n'agakiza nuko niko bimeze yego twaje ku ruhande rw'ibumoso kwa Pastor Mahirwe ukatubwira ukungane mu rya Pastor avuze nimba wowe ukuzumva uko agakiza nawe wagasobanura muri wowe ku giti cawe bitajanye n'ibyo nawe yavuze murakoze ijambo ni ryanyu murakoze cyane agakiza
kuva nguko babivuze kuva tukakira kuviri ya ruguru naho abandi babaye batabaye ruguru mu myaka ya kera tukiri muri Kongo muri makeya kuvuga ngo umuntu yakiraga kisa n'ukubanza kuba wari mu mirimo y'umwijima warahengabye waragiyendeye mu mirimo ya Satani bugacha bakakubwiriza kuko agakiza nta wundi bavuze ni Kristo nunganya pasteur hano agakiza ni Kristo wamarukwa bimenya kandi nta kindi cyamuzanye kwaruga ngo adukize imirimo y'umwijima iyo umaze guhindukira ukatura ibyaha byawe ukizeza umutima wawe nibwo umuntu akizwa hanyuma nono watubwiye ngo hari ukuntu umuntu akarera karereshwa ukagiraga abakurera ubundi n'impamvu njyande mu kubona bihari nuko umuntu ari mu kubaho akitwa ngo yarakirijwe ariko ntagira abamurera akagenda wenyine nimba apfuye kuvuga ngo aratuye none Yesu n'umwami n'umukiza ariko ejo agatangira agakora ibyiwe wamureba ugasanga ntabihari ariko umuntu yakizwa ubundi ni nk'umubebe bagatangira bakakurera bamara kukurera wamara gukomera ejo nawe bakakurekura ejo nawe ukazabwiriza n'abandi ejo nawe ukazagatanga kandi si tuvuga ibiri inyuma y'ibyo Kristo yavuze tuvuga ibyo Kristo yavuze ako niko gakiza muri makeya ntavuze byinshi ariko impamvu dufite benshi nkuko yarabivuze badakomera kibafite ababareze umuntu ari mu kuvuka wenyine akitwara wenyine akagenda uko ari ntazi uko inzira izo arizo kandi hari n'ukuntu ubwo kukarera nyine n'uwakureze bakakwigisha uburyo bwo gusoma ijambo no kukwigisha uburyo kuko hariya muri Yohana havuze ngo nidukora icyaha dufite umurengezi si ibintu tugomba gutinda kuko iyo umuntu yakijijwe atandukana n'icyaha kuko ngira nimereza muri Ezekiyeli havuga ngo ubuzima bukora icyaha buzapfa niyo ngo iyo dukijijwe tuba twatwirinda urupfu twinjira mu bugingo kuko yaravuze ngo twavuye mu rupfu n'ubundi twinjira mu bugingo iyo twinjiye mu gakiza tuba twinjiye mu bugingo mu yandi magambo tuba twinjiye muri Kristo murakoze yego murakoze muvuze neza agakiza ukuntu kameze ariko ndashaka kubabaze hano hantu ese agakiza kuvuze ngo agakiza kaba kandi n'ubundi ukuntu umuntu yakijijwe ukuntu umuntu akarera ukuntu umuntu aba atandukanye n'icaha ndashaka ariko ku ijambo Pawulo yavuze Pawulo ko yavuze ngo aravuga ngo nzagira ngo nkore ibyiza ibi bikagira ute bikanyitanga imbere kubera ko akicamba iki umubiri none se umuntu ufite agakiza bivuze ko atokora icaha cyangwa bivuze ko yagiye kure n'icaha murakoze ijambo ni ryawe hano mu nzandiko za Yohana irango ni bice bitatu no havuga ngo wabyawe n'Imana iryo ni ijambo ry'Imana taza kora icyaha ngo kuko imbuto y'Imana iguma muri we tiyokora n'icyaha gukora icyaha wese wa Satani kandi uwo utiyamuho ntiyanamumenye urumva iyo twakiriye agakiza tukarerwa neza ndibuka igihe dukijijwe twari dufite umwarimu wanadutozaga habe n'igihe twanditse amandiko ndibuka umunsi twanditse twagiye mu rusengero banditse amandiko abantu 16 haza umuntu nyine waza udusobanura baza sida yari umwarimu ariko watuzaniye undi muntu uzi yasobanura araza uwo mugabo aratubwira ngo amandiko abitse ngo niyo asobanura ayandi 18 yanga kuduca intege ariko yamatubwira ngo nayo ibyishimo ngo nta kindi kindahaye avuga ariko ikintu cyose kirarerwa aguma kutubwira ngo hari igihe ushobora kwicara ucukaza wumva kuraza kuribwa nyine n'utayafite akamba kubera ko babivuze ukaza wumva nawe wukwanda noneho icyo gihe abantu barimo gukora ibintu byinshi noneho ugasanga ntibazi agakiza icyo ari cyo ariko agakiza mu yandi magambo ni Kristo muri wowe kurya wari uvuze Pawulo yaravuze ngo ubu nsigaye ndeba icyaha nkuko akibona nk'ikibamba nacyo cyandeba kikabona nk'ububambwe kuri nagipfuye hariya amaroma aravuga ngo tugumye dukore icyaha kugira ngo ubuntu busage aravuga ngo ndibikabe ngo si twebwe abapfuye ku byaha hariho abantu batarapfa ku byaha baza bavuga ngo barapfuye ariko ntibarapfa ikikubwira kuko batarapfa nuko buri sibazanagerageza no kukirwanya kuko usanga uburyo babe bakora icyaha
hari umuntu twaganiye muri Dakota arambwira ngo nta muntu ngutokora cyane ndambwira Imana kwabarira kiratubwira simvuze ko ngo nitugikora dufite umurengezi ni nk'umushuka ni ibintu ntiwokigumana wowe uwakijijwe neza ufite Kristo muri wo azaburamaho ariko kizakubwira umuntu udafite agakiza aravangitiranye nyine nk'abandi naza mbabwira no mu rusengero akumva we ni amahoro kandi akumva nta kibazo urakoze yego murakoze nizera ko umuntu ufite agakiza nk'uko wabivuze n'ubundi mbere ko abatandukanye n'icaha wavuze ko umuntu ufite agakiza yaba yaratangiye mu byaha hanyuma akaza guhinduka ese iyo ahindutse agaragazwa n'iki ko yahindutse arangwa n'iki Pastor Samweri atusubize kuri iyo jambo nawe asubiraho noneho aho Pawulo yarabivuze mu Bikorinto ba 2:5-17 aravuga ngo uyu muntu ari muri Kristo Yesu ngo abari icyarimwe gisha ngo ibyakera byose biba bishize ni ukuvuga ngo agakiza icyo twita agakiza salvation ni umuntu wari mu mwijima akahava akaja mu muco akabona Kristo niwe gakiza iyo amaze kugera neza muri Kristo Yesu yarakakiriye muri we mu buzima bwiwe atangira kwera imbuto zimugaragaza nyine ko yakishijwe imbuto zigaragaza agakiza icambere ni urukundo umukristo wakijijwe nyawe ni urukundo haraho Yohana yabivuze ku 12:15-12 aravuga ngo nta kindi bazabamenyeraho ngo yuko muri abigishwa banje nyakuri ngo nuko muzera imbuto ni ugukundana nta kindi bazabamenyeraho ngo nuko muzakunda ngiki kintu cya mbere umukristo cyangwa se umuntu ufite agakiza kimugaragaza ni urukundo murakoze muvuze ko umuntu wakijijwe arangwa n'urukundo kandi umuntu wakijijwe nyako aba afite urukundo muri we yes none se ubunyine muri isi hano tubona ku rukundo abantu basigaye bakundana ariko ari izindi nyungu si kagakiza ko bari kagakiza cyangwa wenda sinzi ko nobyita ngo dusobanurire hagati y'agakiza yo kuba ubunyine urukundo rwa none n'urukundo rwa mbere aherekana agakiza hariho n'urukundo rwa none kuntu agakiza kanone kameze sinzi bijanye n'ukuntu mbona inkundo za none inkundo za none si kagakiza nje mbona ka kera ese inkundo za none ko bari hari no banza nibesha ko bari kagakiza ka kera cyangwa hari ukundi zobanza barahindutse aho hantu uwahadusobanurira bukeya ubundi agakiza urukundo waruvuze ngo abantu ba kino gihe urukundo rwabo n'urukundo rwabo hambere biratandukanye kubera ko wavuze ngo urukundo umuntu yaba yarakijijwe kandi umuntu wakijijwe nyawe arangwa n'urukundo none ndakubwira ati none muri urukundo rwa none twe tubona urwo rukundo ni agakiza cyangwa kubera ko bamwe basigaye bakunda abandi kubera inyungu hakaba abandi bakunda abandi kugira ngo hari icyo impamvu bakurikiye kugira ngo babagereho kubera rwa rukundo yamugaragarije uwo ari we none mwotubwira hagati y'aho ngaho ni urukundo rw'agakiza cyangwa hagati y'aho ngaho hari urundi rukundo ndakumva cyane ubundi icitwa urukundo upendo cyangwa se love mu cyongereza narwo rurimo ibyiciro ni nkako novuga hari urukundo rw'Imana ari rwo Kristo yakunze abari mu isi ari rwo natwe tugomba gukunda bene data ni ukuvuga ngo ni urukundo rudashamikiye ku zindi nyungu fulani ngakunda mwene se kubera ko dusangiye Kristo ngakunda mwene data kubera ko dusangiye inzira yo kuja mu ijuru nkamukunda ko kijijwe nanje nkijijwe nubwo yo bari umuspanish cyangwa mu black cyangwa umuntu wo muri Sierra Leone kamukundira ico ngurwo urukundo rwa Kristo naho urwo uhaye uvuga rw'inyungu urwo ntabwo ari urukundo rwa Kristo urwo ntirwemewe muri Bibiliya nta ruhaba ni urukundo rw'abantu ruzashira ariko urukundo rw'Imana ukunda gusa umuntu utafite ikindi umuciye ngurwo urukundo Imana idusaba ngurwo urukundo rukenewe mu itorero
yego burakoze hagati y'urukundo n'agakiza ndumva kimwe kizari kindi niko bimeze ndashaka kumbaze pasere mahirwe hariya utubwire hagati y'inkundo za none zishamikiye mu gakiza kandi inkundo hari ukunda undi kubera inyungu nyina mubonaho cyangwa hari ukunda undi kubera ibyo wakujije bijaye na kamere muntu hari ukunda undi kubera umutima yamubonyemwo w'ubukirisitu cyangwa w'umwuka bahuza hagati yaho ngaho agakiza kurukundo hagati yaho ngaho urukundo ruva mu gakiza nyako n'uruhe rukundo hagati y'izo kundo zose urakoze cyane burya imana ubwayo tuvuga yaduhaye ako gakiza imana ubwayo n'urukundo nukwa ngo nimba nituvuga ko dukunda imana niko biri zivuga ugomba gukunda na mwene yes iyo urumva mu by'imana ugomba gukunda mwene cyane kandi mwene so hari umugani Yesu yaciye ngo hari umuntu waruvuye Yeriko waruvuye Yeriko aje Jerusalem ngo ageze nimba Yeriko ahura n'abambuzi simba nibuka neza ariko izo nkuru murazizi baramukubita bashaka kumwica ariko noneho ngo umure waraza aratambuka n'umutambyi araza aratambuka umusamariya badahujije amugirira neza ngo amara abaza ngo none umuvandimwe w'umuntu n'uwe barasubiza ngo n'uwamugiriye neza ni ukuvuga ngo iby'imana iyo twamaze gusobanukirwa neza imana icyo ari cyo tukamenya ngo imana ni urukundo tugomba gukunda umuntu uwo ari we wese kuko hariya mu Bakorinto navuga ngo urukundo rubabarira byose rwihanganira byose rwiringira byose ntundi rwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri urebye ibiriho kuri none niho waruvuze kuri none nyine umuntu asigaye agira nimba twadusengana kuri none n'ubu nyine hoba akabazo n'urugero simvuze ngo karahane ntidusubire gusengana mpambaye nk'umwanzi wawe ariko icyo gihe si rwo rukundo rw'imana kuko pasiteri yarabivuze urukundo rw'imana ukunda n'ikimuga kwateye kose uramukunda kuko ari ishusho y'imana mbese ukunda umuntu kubera ukamukunda n'ingeso ukamubona mu ishusho n'ingeso ziwe zose urwo ni rwo rukundo ruva ku mutima urukundo ndagira ngo ruva ku mutima yes uko bimeze urukundo ko ruva ku mutima kandi mu by'ukuri umutima niwe imana izireba niwe imana izikurikira none se ku mutima ko imana yaduhisha imitima kandi muri isi ya none dusigaye tubona inkundo zarabaye nyinshi ntawuzi ugukunda neza ntawuzi gukunda nabi ntawuzi gukunda kubera inyungu ntawuzi gukunda kubera agakiza ko nzi neza ko agakiza ari sumako cyangwa umwuka wera ari sumako kujya impamvu muze ngo sumako birakururana ya umwuka w'imana aza kururana aho umwuka w'imana yicaye nta wundi muntu wuzi umwuka w'imana waharenga kubera ko ni ikintu gifite sumaku gikururana cyane none rukundo cyangwa se agakiza ari nako inkomoko y'urukundo kuvuga ngo ukunde umuntu mugenzi wawe icyo tumumukunda muri wowe bijanye n'agakiza biva muri ka gakiza bo bigenza gute kugira ngo babashe gukundana kubera wa mwuka wera w'imana ari we ubakundanishije bitari za nyungu twavuze ku ruhande twobigenza gute ni gute twocanira ukagakiza kugira ngo tubashe kugira gute kumenya ko umwuka wera abasha gukundanisha abantu bagakundana kubera umwuka w'imana rero Pastor Samweri wadusubiza aho ngaho ukatubwira nimba uko uzumva noneho reka mbanze nsubira inyuma gatoya ikintu caranze abigishwa ba Yesu baranzwe n'ikintu citwa urukundo ica kabiri cabaranze ni ubumwe bari bafite ubumwe buhanitse mu itorero rya none ritobona ica kabiri bari bafite urukundo abanone tutobona natwe itorero rya none ntitwohagera kubera iki kubera kuko basangiraga ngo akantu kose kabo ntawagira gice ntawambaraga urwe rukweto ni ukuvuga ngo barasharingaga urukweto rwawe nkarwambara ishati yawe nkayambara ni uko bari bameze
urwo ni rukundo imana idusaba ubundi urukundo uko nabibonye ni itegeko nasanze ari itegeko kuko ijambo ry'imana ravuga ngo mbaha itegeko ngo mukundane kandi noneho mukundane kuko naje nabakunze hari amategeko menshi ariko babwira Yesu ati gerageza ube kuyavunagura kuko ni menshi cyane ngo amara basigira abiri aravuga ngo kunda mugenzi wawe nkawe numara ukundisha Kristo umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose ngo n'ubwenge bwawe bwose ni ukuvuga ngo nitegeko reka twigire inyuma inkundo zishobora kuba zirimo nk'imodelizing hari ukuntu abagiriki bazita hariho za agape za felose za elose ni gutyo hari urukundo umuntu akunda mwene nyina kubera ko musanga Yesu kubera amaraso urwo narwo rwitwa urukundo hari urukundo umugabo ahe ahagabira undi nka waza umutekereza ko yakurengereje izuba ukamukunda ari izo zose zirakenewe gukunda umuntu wakugabiye ni byiza yakugiriye neza akurengereza izuba ni byiza ari ku rukundo nyarukundo dukenewe ni ruriya rwo muri Kristo Yesu rudafite izindi nyungu nubwo atakugabiye ukamukunda nubwo ari muri Ghana Cameroon Sierra Leone ukamukunda kubera iki ruva mu gakiza urwo rukundo data adushakaho none kugira ngo tubone urwo rukundo cyangwa se tubone kugakiza kava muri Yesu twobigenza gute twakora iki Pastor Samweri adusubiza Pastor Mahirwe adusubize twakora iki kugira ngo tubone urwo rukundo ruva mu gakiza k'Imana urakoze dusubize urakoze cyane abantu bari mu kwanga ukuri aba ni umuntu umubwiye ukuri neza taza gukunda ariko hari umurimbyi wavuze ngo nzavuga ukuri nkunkunda nkunde unanga na wanange kuko abiki gihe nti wogendera ngo aragenda ni uvuga uko akeneye na Timoteyo yaravuze ngo benshi bazizane abigisha bajanye n'irari ryabo uko bararikiye niko bazakenera ariko ico dufasha ico dushoboza nta n'ahandi hadushoboza nuko dusubira ku ijambo ry'Imana ugasoma ukumva iki ijambo rivuze icyo ryagutegetse ukibaza ngo se upfu ijambo rihari rivuga nikomeze nimba ryatubwiye ngo rubabarira byose urukundo mfite ni urukundo rubabarira byose urukundo mfite ni urwihangana byose urukundo mfite rwiringira byose cyangwa ni urukundo bandeba gusa nyine gusa nk'izi zose batubwiye zitandukanye ariko urukundo nyarwo ruva ku Mana uyibonye ishusho bwa mbere ubona ishusho y'Imana kuko niko twageza tunabirimba twaba ngo abantu ntibakubona ngo wabone Imana iyo urebye umuntu ukamubona mu ishusho ari ishusho y'Imana uramukunda umukundira icyo kuko yaremwe n'Imana habe n'udakijijwe uramukunda yaravuze ngo n'abanzi bawe urumva mubasabire munabahe icyo kunywa munabahe n'icyo nimba yambaye n'ubuze umwambike hari umwanzi wawe kuko ngira ngo ni wabivuze ngo nunabikora gutyo ngo uzaba uhaye umurunda makara iwe uhaye kugira namugirira neza uhaye umurunda makara ku mutwe we ariko usoza iki ijambo rivuga ariko se niyangana nawe ukangana muzoba mutandukaniye he unarakara nawe ukarakara unagira ishari nawe ukagira ishari urumva ndakizoba kidutandukanije ariko agakiza by'ukuri niko wavuze nimba tuvuga ngo turi mu gakiza by'ukuri tugomba gukunda urukundo ruva ku Mana uko ijambo ry'Imana ribivuga akaba ariko dukunda n'abariya bose badutuka n'abariya batse badusebya Petero yaravuze ngo nubwo badutuka badusebya ngo ariko bivega kuri rwa rukundo nibabona imirimo yacu myiza ibatere guhimbaza cyane hari igihe umuntu yo kuvuga uko ashaka hari igihe umuntu yo kubona uko ashaka hari igihe ariko wowe ntukora imirimo n'utanakuza akaza agasanga Pazeri cyangwa Augustin ko arakora imirimo myiza n'umunyamahanga yavuga ngo iyi ni imirimo myiza murakoze rero tugeze ku musozo wacu tubwira ngo mutubwire ese twobigenza gute kugira ngo akiza kinjire mu bantu twakora iki kugira ngo habe impinduka mu mitima y'abantu nta yindi fenomene nta n'ikindi gitangaza twakora ni ukwizera uwatumwe ari we Kristo nicyo cyonyine nitumwizera azaduha ibyo afite byose
niho hari harunze ibintu byose migisha hari unze urukundo harunze neza ni muri Kristo ta yindi nzira nimwe niko ijambo ryayo ritubwira ngo ni nzira nimwe ni Kristo ta shortcut ta nzira y'ubusa ni Kristo nukwakira Kristo watumwe n'Imana tukamwizera twamara tukinjira muri ibyo bindi tuba dukeneye niyo nzira yonyine jewe tekereza abantu bisi bagomba gukora ya kandi nunganira nje ndabona twogaruka ku ijambo ry'Imana iyo ni ntambwe ya mbere zatukomeza yindi ya kabiri dusubire twongereho amasengesho kuko ibyo nabyo ni ko kuhira iyo tuhaye dusoma tuba tuhaye turya tuba tuhaye dukomera tuba tuhaye tugaburira amagufwa tukagaburira imitsi tukagaburira n'imisoko muri twebwe aho twasenga tukaba tuhaye dusabana n'Imana tukamenya ubushake bw'Imana ku buzima bwacu tukamenya n'icyo Imana ikeneye ku bantu Imana yabivuze rero murakoze kiganiro cya kingiki kwari kutumenyereza dusobanukirwa kwa Agakiza yego uko gakoreshwa uko kwakirwa uko umuntu agomba kukarera muri we yego murakoze Imana mu ijuru baheze umugisha ah